Baika zanje cyane cyose uyu munsi nizere ko mumeze neza aho muri hose. Buri wese anize ko mu kugenda neza haba mu buzima bwawe busanzwe ndetse n'ubuzima bw'imyororokere, nizere ko ari kugenda neza bitewe na video twagiye tukugezaho. Nzi neza ko hari aho zikuvana, aho zikugeza, nyine bikarushaho kugenda nyine bituma hari igihe ugenda wunguka mu buzima bwawe. Uyu munsi tugiye ku kiganiro cyiza cyane. Ngiye kubabwira ikiganiro nababwiye ko nzabagezaho nyuma y'icyo nari nakoze ibintu icumi abagore bifuza ko batabasha gusaba. Icyo nari nakoze n'icyo abagabo bifuza batabasha gusaba. Uyu munsi ngiye kubabwira nyine ibyo abagore bifuza ariko muzi ko batabasha gusaba. Rero urumva ko icyo kiganiro ni byiza ko ukimenya nk'umugabo cyangwa se urundi wundi none ukakimenya. Nkuko byajya byose nyine mu gihe batabasha kubisaba birumvikana ko nyine ugomba wowe kubimenya kugira ngo ubashe kuba nyine wabyumva. Ngo ikazi cyane wose cyane bacu bwa mbere wageze hano ku Mahumbe TV bwa mbere nakugira ngo you welcome kana subscribe aho hasi mwari umutukura murandi hanse subscribe urahakanda kugira ngo zose zizaye zikurikira zigenze zikugeraho neza nta kibazo kandi mu bintu byiza cyane nkumije gushimira abantu bamaze kana subscribe kera cyane ndetse nawe mumaze iminsi musuri channel yacu ariko mutari mwaka na subscribe nakugira ngo nawe kana subscribe kandi nkugira ko kana subscribe ntabwo bivuze ko utazajya ureba video zose zizaye zitambuka kuko hari nyinshi zizaye zikina zatambutse nyinshi cyane ziba zifite byinshi wagenda wigiramo mu gihe uba ugeze kuri channel yacu vuba ariko nanone nkubwira ngo kana subscribe biragufasha cyane kugira ngo niba wabaje n'ikibazo cyangwa wabaje ikibazo ubashe kuba wahita ubona igisubizo cyacyo ko cyaje ubicishije nyine muri video uhita ubona kubera ko iyo wakanze subscribe uhita uyibona kuri telefone cyangwa se kuri mashini simbizi nkubwira ko nanone iyi video bari kureba cyangwa se umaze kubona wakanda share kugira ngo ubashe kubayihereza inshuti yawe haba imwe cyangwa se muri globe bitewe n'ibyo bamuhuriyeho nyuma yakona share kuzana muri social medias Instagram, Facebook, WhatsApp ndetse n'ibindi ubashe kuba nyine wabahereza iyi video kandi nziza cyane kandi support ikomeye cyane. Nkomeza gushimira abantu banyaka ko bansapotinga bicije muri like muri comment ndetse mu mashare yanyu no gukora subscribe cyane cyane. So ndabikunda cyane mwe munyereka ko muri turi kumwe ko biramotiva komeza nkora andi ma videos uko mbona ko hari abantu bashishikaje n'ibyo nkora hari abantu babishaka hari abantu bambaza ibibazo bashaka kubasobanukirwa nanjye bizeye ko nabasubiza ibintu hari abantu nyine gutya na gutya kwa so ndabikunda byose rero mujye mubikora kandi byiza cyane twinjiye mu kiganiro cy'uyu munsi rero uyu munsi yo kugana ku bintu abagore bakunda cyangwa se bifuza ko bakorerwa ariko mu by'ukuri batabasha gusaba bitewe n'uko turabizi neza hari abantu benshi hari ikintu mpamvu ushaka ariko utabona inzira ubicishamo ngo ngiye nshaka kino kintu ngo mukinkorere. So rero iyo ngibi ibintu byiza cyane ku basore cyangwa se ku bagabo kujya mumenya bino bintu ya kugira ubashe kuba nyine wamenye ko ufata umukunzi wawe ubashe kuba wamenye ati urukundo rwacu ndaruzamura gutya ndabigenza gutya na gutya nyine kugira ngo buzamuke nakora bino bintu kandi ntago azabinsaba nzi neza ko abishaka ariko ya bino bintu ngiye kubwira ndi nakubwira ngo na make inze shuwa ko njya gutegura video ko bino bintu ari byo nyine bakunda cyane pe barabikunda kandi bose baba babyifuza rero ubashije kuba wamwereka cyangwa se ukamukorera bimwe muri ibindi byo kubwira wabukoze akantu k'ubwenya kandi ntabigusabye n'abagore rero nk'iriya video yindi nakoze mbere navuga ku byo abagabo bifuza bataje kumenya natwe twege igitsina gore nako tugomba nyine kubimenya kugira ngo tubashe twabikorera abakunzi bacu cyangwa se abagabo bacu. Rero ikintu cya mbere nakubwira gukundwa bigaragara ni ikintu buri mugore aba yifuza ariko atabasha gusaba. Birumvikana ntabwo wabwira umuntu ngo nkunda gutya na gutya bitewe n'uko urukundo ni ikintu kiza mu muntu ntabwo ari ikintu kivuga ngo ngiye kuhatiriza umuntu ngo ankunde oya ahubwo ni ikintu kizayasiza muntu akisanga nyine yagukunze bikarushaho kumera neza cyane. So rero menya neza ko buri mugore saha akagera buri mukobwa wese hava akagera aba yifuza gukundwa bigaragara atajya nibihora mu magambo ko ndagukunda no bigaragara nyine ukamukunda bikagaragara. Ikintu cya kabiri buri mugore wese cyangwa se buri mukobwa wese aba yumva yifuza kwitabwaho mu buryo buhoraho ahangaha nyine ni byiza cyane kandi ni ibintu buri gitsina gabo cyangwa gukorera umugore nyine cyangwa se umukobwa ukamwitaho nyine mu buryo buhoraho apana byandi nyine ngo wamukunze mu buryo buhoraho uyu munsi wamwitayeho then hashize nk'ikintu cyose warasinziriye no urukundo kugira ngo ukomeze ruzamuka ni ikintu nyine bisaba ibintu bihoraho kuko hari ukuntu ushobora gucishamo iminsi nyinga ugasanga nyine yahise agenda cyangwa se kukwanga byaramworoheye ariko menya neza ko burya buri mukobwa cyangwa se umugore wese aba yifuza kwitabwaho mu buryo buhoraho atari ibintu nyine biza ngo bigende bigaruka bigenda. Ikintu cya gatatu
buri mukobwa wese cyangwa umugore wese yifuza gushyirwa mu mwanya wa mbere. Buriya umwanya wa mbere ni ikintu bose bashaka, akumva ko nyine ari we muntu wa mbere w'ingenzi ukomeye mu buzima bwawe. Ahangaha natanga nk'urugero, hari ukuntu ushobora umugore wawe ashaka kugusaba serivisi runaka kandi hari n'undi wayigusabye bitewe ni ntabwo natamenya ngo serivisi runaka ngo ni iyihe, ariko hari serivisi umugore wawe ashaka kukwaka, hari n'undi muntu wayigusabye. Ariko wa muntu ukaba umunetse ukayikorera umugore wawe, umugore rero bimamushimisha cyane kandi bimwereka ko wa muntu anyitayeho, yumva ko ndi umuntu w'ingenzi mu buzima bwiwe, yumva ko ari njye muntu uri imbere. Birafasha cyane rero kandi buri mugore wese cyangwa wese yifuza gushyirwa mu mwanya wa mbere, kumwe kuko umushyize mu mwanya wa mbere mbere y'ibyo ukora. Hano kuri ushobora kugera ku kazi ukaza kumpamagara, she ningeze ku kazi ariko nyine ngiye gutangira akazi tuza kuvugana n'inkarangiza. Biramushimisha cyane rero, gushimisha umugore cyangwa se itsina gore ntabwo ari ibintu bisaba ngo kwirya cyane ugakabya cyangwa se gukora ibintu nyine bigusaba ingufu cyane cyangwa se bikugoye, ahubwo ako kantu gashobora kumwereka ko nyine umushyira ku mwanya wa mbere kandi bikamushimisha. Ikintu cya kane, guhabwa umwanya w'izindi nshuti ziwe. Buri mugore yaba yifuza guhabwa umwanya w'izindi nshuti ziwe, hari ukuntu bafite izindi nshuti abakorege biwe cyangwa se abandi bantu basengana, abandi bantu kwa nyine gutyo bafite ibindi bibahuriyeho cyangwa se bahuriragamo. Rero biramushimisha cyane iyo umuhaye umwanya wo guhura n'izindi nshuti, kuko abona ko nyine ari ibintu by'ingenzi kandi ari ibintu nyine yumva ko umwizeye, abona ko umwizeye afatiye aranyizeye, anyizeye ko nta muci inyuma, anyizeye ko ndi umuntu ufite ubwenge nanjye nyine ukora igikwiriye. So rero jya ugerageza niba uri umugabo uha umugore wawe umwanya w'izindi nshuti ziwe, babashe kuba bahura, wowe mutari kumwe biramufasha cyane. Ikintu cya gatanu, kumufotora umutunguye. Gufotora umugore umutunguye biramushimisha cyane, babyifuza ariko ntabwo babasha kubisaba. Mu gihe uzayageze ubikore, mu gihe azaba wenda se tuvuge aryamye, umugerageze nyine umutungure, umufotore, umwereke ifoto yiwe, wa bizamushimisha bwa wawe ndacyamukurura. Kuko buriya nyine zatekereza ko akigukurura, hari ibice byo by'umuryumva nyine ko ugishaka, uzayageze nk'aka kantu ugakore nuranze uzambwire ukuntu byagenze, uzamufotore aryamye nuranze umbwire ukuntu byagenze kandi nzi ko bizamushimisha cyane. Ikintu cya gatandatu, gushyiraho iminsi y'ikiruhuko mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina. Ibi ngibi ni ibintu bigora abagore benshi cyane, birabagora, bifuza kubisaba bakabura aho babihera, bifuza uburyo cyo bikabura aho babihera. Bitavuze ko hari n'abagore babimenyereye, ugasanga umugore yamenyereye gukora imibonano mpuzabitsina buri munsi n'umugabo we, ariko ntacyo bimutwaye. Ariko umubare mwinshi w'abagore ni ibintu babangamira. Niba uri umugabo rero ugafata iminsi ukavuga ati wenda nshyizeho iminsi nk'ine cyangwa se itatu y'ikiruhuko, tutazana ntabwo tuzajya dukora imibonano mpuzabitsina, ariko mu by'ukuri ku munsi wa kane uzabikoraho, bizaba ari ibintu byiza cyane, ugire ngo ahubwo ni bo wa mbere muhuye. Bitewe n'iki? Wamushyizeho iminsi y'akaruhuko arakwitegura nyine, yumva ko ari ibintu byiza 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 nyine, nawe yumva ko ashaka. Aha ngaha rero menya neza ko abagore benshi barabishaka, cyo ni kintu abagore mugomba kumva. Gushyira iminsi y'akaruhuko mu bijyanye n'imibonano mpuzabitsina ntimubikore buri munsi, babyifuza ariko ntabwo babishaka, ntabwo babasha kuba babisaba purito. Ikindi kintu cya karindwi, gukora bihagije imyiteguro ibanziriza igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina, kandi nanone ukamutungura rimwe na rimwe, ukamutungura kugira ngo abashe kuba yabyishimira cyane, kandi kumutegura bihagije mbere yo gukora imibonano mpuzabitsina. Ntabwo ubasha kubisaba ngo mbanze untegure kwa, ahubwo we nyine wamutegura gake ugahita ukora imibonano mpuzabitsina nyine akawe yabihera. Ariko mu by'ukuri nakubwira ngo ubigire ikintu cyiza, mbanze umenye ngo ese imibonano mpuzabitsina ndabaza ntegure umugore wanjye nibyo ashaka. Ntabwo ubasha kubisaba, ariko baraba babyifuza. Buri gitsina gore cyose kiba cyifuza kuba yategurwa mbere yo gukora imibonano mpuzabitsina. So ikintu cya munani, kumupfuka amaso mbere yo gutangira igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina, cyane cyane mu cya gihe cyo kumutegura. Aha ngaha ukamupfuka mu maso mbere uri kumutegura mbere utangira igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina. Abagore benshi babifuza ko babikora, ariko ntabwo babasha kuba nyine babikorerwa, kuko batabona, ntabwo babasha no kuba babisaba. Ariko uri muri uyu mugabo nakubwira ngo niba uri kumurikirana, menya neza ko bino bintu ugomba kumva ko umugore wanjye one day nzamukorera surprise, mukorere bino bintu, buriya bizamushimisha cyane, n'umukorera kano kantu azishima cyane kurushaho. Ikintu cya cyenda, gukina udukino tw'abakundanye, tw'abantu bakundana mu gihe muri mu cyumba cyane cyane. Abagore benshi barabikunda, abagore benshi bakunda kuba mwakina nyine mugakina, kuko atari wa mugabo wikaroma
wifunze ukora ibintu bi serious cyane amenya neza ko mu rukundo mugomba kwishimirana hagati yanyu nyine mukishimira ndabikunda cyane ikindi kintu nayo nakubwira gukora imibonano mpuzabitsina ahandi hantu hatari mu cyumba cyangwa se nanone hatari mu rugo iwanyu ahandi hantu hatari hatandi mutari musanzwe muyikorera abagore bishobora barabyifuza ko nabo bashaka kubisaba niba uri umugabo rero uhitamo ubashe kuvuga ngo uyu munsi turasohokera hano hantu ari tujya gukora imibonano cyangwa se ari tujya kuganirira nyine birumvikana ko gukora imibonano mpuzabitsina abagore bishobora barabyifuza nyine ko nabo bashaka kubisaba numenye neza ko abagore ni umukora hano kantu ni hanze usanga mwavumbuye udushya mwavumbuye ibyo bitandukanye nyine bisho kuba byagenda neza ndabashimiye cyane mu mwakwishyira ikiganiro cyacu nizere ko ari ikibazo kivuze cyangwa se ikibazo waba ufite wacisha muri comment hasi cyangwa se n'ikindi kindi wumva niko nibagiwe nanone wacisha muri comment hasi kugira ngo ndi gusubiza kandi mubisaba kandi subscribe ku mutarayikanda bye bye na ubutaha.